Ndagusuhuje wowe tugiye kubana muri aka kanya. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu murongo, tuguhaye ikaze. Kanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo utazajya ucikwa n'ibyiza tubagezaho umunsi ku wundi. Nawe dusanzwe tubana, turagusuhuje cyane kuko uri uw'agaciro gakomeye cyane. Aka kanya rero tugiye kurebera hamwe amazina meza y'abana b'abahungu wakita umwana wawe. Muri iyi videwo turarebera hamwe amazina meza 30. Ndajya nkubwira izina ndetse nkubwire n'ubusobanuro bwaryo. Ku mwanya wa mbere rero turasanga izina Liam. Liam ni izina rihabwa umwana w'umuhungu. Iri zina rero risobanura intwari cyangwa ukomeye. Kabiri turasanga izina Noah. Iri zina rihabwa umwana w'umuhungu rikaba risobanura amahoro cyangwa kuruhuka. Gatatu turasanga izina Eliya. Iri zina rihabwa umwana w'umuhungu rikaba risobanura Imana yanjye. Kane turasanga izina James. Iri ni izina ryiza wakita umwana wawe w'umuhungu. Izina James rero risobanura umunyamwete. Gatanu turasanga izina Rikesi. Iri zina rikaba risobanura umucyo. Gatandatu turasanga izina Maso. Iri ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rikaba risobanura umwubatsi. Karindwi turasanga izina Itani. Iri ni izina ryiza wakita umwana wawe w'umuhungu. Izina Itani rero risobanura ukomeye cyangwa wizewe. Umunani turasanga izina Logan. Logan ni izina rihabwa umwana w'umuhungu. Iri zina risobanura igihome cyangwa umusozi. Icyenda turasanga izina Olive. Iri zina rikaba risobanura amahoro cyangwa se umutini, urubuto. 10 turasanga izina Aiden. Iri zina rihabwa umwana w'umuhungu rikaba risobanura umuriro cyangwa ubushyuhe. Rimwe turasanga izina Benjel. Iri ni izina ryiza wakita umwana wawe w'umuhungu. Iri zina rero risobanura umwana w'iburyo cyangwa umwana w'agaciro. 12 turasanga izina Levi. Iri ni izina ryiza wakita umwana wawe w'umuhungu. Izina Levi rero rikaba risobanura uhuza cyangwa uhuza abantu. 13 turasanga izina Leo. Iri ni izina risobanura intare. 14 turasanga izina Asha. Asha ni izina rihabwa umwana w'umuhungu. Iri zina rero risobanura umunyamahirwe cyangwa unezerewe. 15 turasanga izina Jackie. Iri ni izina ryiza wakita umwana wawe w'umuhungu. Izina Jackie rero risobanura umurinzi cyangwa intwari. 16 turasanga izina Henry. Iri ni izina ryiza wakita umwana wawe w'umuhungu. Izina Henry rero risobanura umutegetsi w'ubwenge. 17 turasanga izina Yati. Yati ni izina rihabwa umwana w'umuhungu. Iri zina rero risobanura umunyembaraga cyangwa intwari. 18 turasanga izina Sebastien. Iri ni izina ryiza wakita umwana wawe w'umuhungu. Iri zina rero risobanura ufitanye isano n'icyubahiro. 19 turasanga izina Caleb. Iri ni izina ryiza wakita umwana wawe w'umuhungu. Izina Caleb rero risobanura inshuti y'ukuri. 20 turasanga izina Garrison. Iri ni izina ryiza wakita umwana wawe w'umuhungu. Izina Garrison rero risobanura umwana wa Gri, izina ryo mu miryango. 21 turasanga izina Isaac. Iri ni izina ryiza wakita umwana wawe w'umuhungu. Izina Isaac rero risobanura ushimishije. 22 turasanga izina Daniel. Iri zina rihabwa umwana w'umuhungu rikaba risobanura Imana ni umucamanza wanjye. 23 turasanga izina Ezra. Iri zina risobanura ubufasha cyangwa umufasha. 24 turasanga izina Matayo. Iri zina rikaba risobanura impano y'Imana. 25 turahasanga izina Nathan. Iri zina rero ni ryiza ku mwana w'umuhungu. Izina Nathan rero rikaba risobanura gutanga cyangwa impano. 26 turasanga izina Jiran. Iri ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba risobanura uzi ubwenge kandi w'intwari. 27 turasanga izina Keyi. Iri zina rero risobanura amahoro. 28 turasanga izina Theodore. Iri zina Theodore rero rikaba risobanura impano y'Imana. 29 turasanga izina Jackson. Iri zina risobanura umuhungu wa Jackie. 30, ari naryo zina rya nyuma twe twabateguriye uyu munsi, turasanga izina Romani. Iri zina risobanura ukomoka i Roma cyangwa ukomeye. Ni nuko rero dusoje, ari nako tugushimira cyane wowe twari kumwe. Nk'ibisanzwe mwari kumwe nanjye Mizero Felix. Mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda, naho ubutaha, Imana ibarinde.